Ikigeragezo gitoya kibonye aho gifata kirakuzengereza, n'icyaha gitoya kibonye icumbi gikingurira ikinini. Hari abarokore mwumva intambara ziri mu itorero rimwe ziri no mu rindi, mukajyaho mugaseka. Kandi mureke mbabwire mpagaze imbere yanyu, nakodeshaga inzu 20,000, kwa muganga bamfatira 20,000,000. Gambi Imana igufiteho yimura ababisha bawe bakazinga, inezezwa no kuduha itugeneye tukayitura umutima wo kunyurwa. Ibi ngibi dusenga ngo bikore ngo bigaragare ko nasenze, irabizi ko igihe cyo kumurika imirimo kitaragera. Ibi bintu dukora bya wasake by'amazi ni Ezekiel wabizanye. Arwaye arahindukira abwira Imana ngo mfite impamvu ebyiri zituma ndapfa. Aravuga ngo icya mbere, ikunda ko tuyishima mu gihe turi kurira. Ndabyanga ku rwego mbyanga nyine, n'Imana irabizi ko mbyanga. Hari umuntu uguha itike akabona wari waje guca inshuro, noneho agakompara itike yaguhaye n'ubutumwa watanze. Hari abantu bazi ngo imirimo yabo yamaze kugeraho bashaka kugera. Hari abantu bazi ngo Samusoni yishwe nuko yaterese Delila. Oya, icyubahiro Imana ntabwo ikibonera mu biganza tuzamura tugira dutya. Icyubahiro Imana ntikibonera mu mirindi tugira turi gusirimba. Bibiliya iravuga ngo babone ijwi ry'umukanguzi. Tweretse umukozi wawe Aniseti ku munsi wa none wateguye ugiye kutugaburira muri uyu mwanya. Yagize umwanya wo gutegura, yagize umwanya wo gusenga, yagize umwanya wo kuganira nawe. Hari byinshi wamushizemo agiye kugeza ku bwoko bwawe. Turagushimye muri uyu mwanya kugira ngo ubane nawe, ubane n'abagiye kumva ijambo ryawe. Udukingurire ikirere cy'ijuru muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Reka tugukomera amashyi tukwakire muri uyu mwanya kugira ngo twumve ijambo ryawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Imana ishimwe kubwa Kristo Yesu watwunze n'Imana. Imana ishimwe. Ndaza kubinginga tuze gufatikanya gusoma igitabo cya kabiri cy'Abami, ariko kandi turaza gusoreza kuri Yeremiya n'ubundi. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cyaho cya 20. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cyaho cya 20, ndaza kumera nk'usomye imirongo miremire. Turahera ku murongo wa 12. Igitabo cya kabiri cy'Abami igice cyaho cya 20, turasoma duhereye ku murongo wa 12. Ndibwira ko twahageze. Aravuze ngo icyo gihe Berodaki Beredani mwene Beredani umwami w'i Babuloni yohereza Hezekiya inzandiko n'amaturo, kuko yari yumvise yuko Hezekiya yarwaye. Maze Hezekiya yakira intumwa ze azimurikira inzu y'ububiko bwe yose yabikagamo ibintu bye by'igiciro cyinshi, ifeza n'izahabu n'imibavu n'amavuta y'igiciro cyinshi, n'inzu ibikwamo intwaro zo kurwanisha n'iby'ubutunzi bibonetse mu nzu ye byose. Nta kintu na kimwe cyo mu nzu ye cyangwa mu gihugu cye cyose Hezekiya atazeretse. Bukeye umuhanuzi Yesaya asanga umwami Hezekiya aramubaza ati: ba bagabo bavuze iki kandi baje aho uri baturutse he? Hezekiya aramusubiza ati: baturutse mu gihugu cya kure cy'i Babuloni. Arongera aramubaza ati: mu rugo rwawe babonyemo iki? Hezekiya aramusubiza ati: ibiri mu rugo rwanjye byose barabibonye, nta kintu na kimwe mu byo ntunze ntaberetse. Yesayi abwira Hezekiya ati: umva ijambo ry'Uwiteka, igihe kizaza ibiri mu rugo rwawe byose n'ibyo basogokuruza babitse kugeza ubu bizajyanwa i Babuloni, nta kintu kizasigara, ni ko Uwiteka avuze. Kandi abahungu bawe uzibyarira mu nda yawe bazabajyana babagire inkone zo kuba mu nzu y'umwami w'i Babuloni. Hezekiya abwira Yesaya ati: ijambo ry'Uwiteka avuze ni ryiza. Arongera aravuga ati: none si byiza niba hazabaho amahoro n'iby'ukuri nkiriho? Ariko Indi mirimo ya Hezekiya n'imbaraga ze zose, nuko yafukuye ikidendezi agaca umukore wo kuzana amazi mu murwa, mbese ntibyanditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami b'Abayuda? Nuko Hezekiya aratanga asanga abasogokuruza maze igihugu, maze umuhungu we Manasi yima ingoma. Amen. Turaza gusimbuka turebe muri cya gice cya 29 dufitemo insanganyamatsiko, igice cya Yeremiya 29 aho dufite insanganyamatsiko. Ndaza gusoma umurongo waho umwe wa 11. Haravuze ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira, ni amahoro si ibibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ko Uwiteka avuga. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe ko yongeye kuduha uyu mwanya, kandi twongeye gushimira ubuyobozi bw'itorero butwemereye guhagarara imbere yanyu, kandi namwe mwemeye ko tuganira ijambo ry'Imana. Yesu abaha umugisha. Abantu tutaziranye, amazina ni Aniseti, ndi umukristo, nsengera kuri paruwase ya ADEPR Remera, mfite madamu n'abana. Ngiye kugirirwa umugisha wo kuba muri uyu mwanya wo kugira ngo twongere twiboheshereze amakamba yo mu bwami bwo mu ijuru. Imana ishimwe. Ndumva nshaka kuvuga ku migambi y'Imana, ndumva nshaka kuvuga ku mugambi w'Imana ku muntu wayo. Bibiliya iravuze ngo erega nzi ibyo nibwira kubagirira. Ibintu Imana yibwira kugirira abantu, umuntu ashobora kubyumva muri iyi context ko iby'Imana yibwira nibyitekereza kuri twe, kandi ibyitekereza nibyigambiriye gukora. Naho nshaka ko dukuramo ijambo tukaganira ku mugambi w'Imana. Iri jambo Yeremiya rihanura, musubiye inyuma mu gice cya 27 cy'igitabo cya Yeremiya, aha turi gusoma. Nanze gusubira inyuma cyane muri ibi bitabo kugira ngo ntaza kubarushya. Musubiye inyuma mukareba iki gitabo, Yeremiya yareretswe mu gihe cy'umwami witwaga Yehoyakimu, arangije abona ubwoko bwa Isiraheli bugiye kujyanwaho iminyago, abona bagiye kujya mu gihugu cya Babuloni. Arangije aragenda abwira umwami, niko Imana yamubwiye, yaramubwiye ngo fata ibiti ubikoremo imbago. Iyo tuvuga imbago ntabwo ari ziriya z'insimburangingo, zari imbago bakoreshaga mu buryo bw'amapingu, mu buryo bwo kubafunga. Hari izo yashyiraga mu ijosi, bivuze ko ari umutwaro w'uburetwa Imana igiye guhekesha abantu. Hanyuma arababwira ngo ni gutya muzamera. Yari umuhanuzi w'ibimenyetso. Bwashize turi kuganira narababwiye ngo abahanga cyangwa abasesenguzi b'igitabo cya Yeremiya bakunda kuvuga ngo ni umuhanuzi w'amarira cyangwa w'amaganya. Ariko mbere yo kurira no kuganya, Yeremiya yari umuhanuzi ukoresha ibimenyetso kuruta imvugo, kuko ibimenyetso Yeremiya yakoreshaga byatumaga abantu bakangukira kumva Yeremiya, kandi burya ibimenyetso bitinda mu bantu kuruta amagambo. Rero Yeremiya yakundaga gukoresha ibimenyetso, yambara imbago mu ijosi, arababwira ngo nuko Abisirayeli bagiye kujyanwaho iminyago. Ikibabaje bagendeye iki? Ubwashize narababwiye ngo banze kuruhuka amasabato. Imana iravuga ngo ubwo mwanze ikiruhuko mukaba mushaka gukora, ndabaha ababakoresha uburetwa mwumva agaciro ko kuruhuka, wenda nimugaruka muzongera munyibuke mujye mweza iminsi yanjye. Ikindi cya kabiri bazize umwami, mumbabarire mbivuge muri iyi context, bazize umwami Hezekiya wabaye umwami ariko kandi ashaka no gukora imirimo y'ubutambyi. Amurika ibikoresho byo mu nzu ye, uretse no mu nzu ye yerekana n'ibyo mu nzu y'Imana, uretse n'ibyo mu nzu y'Imana akora mistake ngo yerekana n'intwaro barwanishaga zose, azerekana, azeretse abagabo b'i Babuloni bazanwe na Birudani wari waje. Birudani ameze nk'aho ari sekuru wa Nebukadineza. Nebukadineza nubwo tureba Babuloni ari Nebukadineza uhari, ariko ntabwo ari byo byatangiriyeho. Muribuka mwese abakristo benshi baza amasengesho ya Hezekiya asenga, baza amasengesho ya Hezekiya. Asenga arwaye, yararwaye igisebe, Bibiliya iravuga ngo ni igisebe cy'umufunzo. Hanyuma abona biramuviramo gupfa. Yari yacuditse n'inshuti cyangwa se inshuti ze bari abanzi ba Yerusalemu. Yakundanaga n'igihugu cya Babuloni ku rwego Ezekiya arwaye, umwami wa Babuloni yafashe ingabo arababwira ngo nimwikorere amaturo, mugende muturire umwami Ezekiya mumubwire yihangane. Ezekiya ngo bimukora ku mutima, aravuga ngo abantu baje kundeba bakanturira, aravuga ngo nta kindi nabitura. Aremera asindagira, atajyaga ava aho arwariye, atajyaga asohoka ngo ajye no mu nzu y'Uwiteka, ariko arasindagira aravuga ngo mutubaraga dukeya mfite, ndashaka kubereka iby'igiciro cy'Imana ya Yerusalemu bibitse hano i Yerusalemu. Arabatambagiza. Mu bintu Imana igambiriye, mu migambi y'Imana, nasomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ijambo ryarambwiye mu gice cyaho cya mbere umurongo wa 37, haravuga ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Ugeze 45 haravuga ngo kandi hahirwa uwizera kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Mu bintu Imana igambirira iteka ryose, igambirira kwihesha icyubahiro, kandi kwihesha icyubahiro kw'Imana habamo icyubahiro Imana ntabwo ikibonera mu biganza tuzamura tugira dutya, icyubahiro Imana ntikibonera mu mirindi tugira turi gusirimba. Bibiliya iravuga ngo babone imirimo myiza yanyu bahere ko bahimbaza So wo mu ijuru. Imirimo myiza y'abizera niko guhabwa icyubahiro ku Mana. Twebwe tugira amarangamutima menshi, ku buryo buri muntu abwira Imana ngo nguhaye icyubahiro mu buryo runaka, ariko icyubahiro burya Imana ikunda icyubahiro cyayo mu gihe twebwe twacogoye, ikunda ko tuyishima mu gihe turi kurira. Ndababwira impamvu. Iyo tunezererewe Imana, ibyishimo byacu bikaba bifite impamvu ku bigaragara, Imana ibona ko tutishimye, ahubwo ni morale twatewe n'ibyabonetse. Ariko iyo dushimiye Imana muri ya makuba tukayibwira, kuko niko ijambo ry'Imana ritubwira, riratubwira ngo mu biriho byose mujye muhora mushima. Imana ibona ko iryo shimwe ari iryo gushima gukiranuka kwayo, kabone n'ubwo imirimo abantu bitirira amashimwe itari kuboneka. Kuko mu makuba nasomye ijambo riravuga ngo, numvishe n'umuririmbyi yararirimbye, yaravuze ngo mwituze no mu byiringiro hajya havamo igisubizo. Ezekiya aho kugira ngo ashime Imana mu mubabaro we, arahindukira abwira Imana ngo sinshaka gupfa. Afata n'impamvu zisa n'izacu za none, abwira Imana ngo hari ikintu cya mbere kindengera. Nkigera ku ngoma nasenye ikigirwamana. Abisirayeli bava mu butayu, muribuka ko Imana yarababwiye ngo murarame murebe ku nzoka, iki gishushanyo cy'inzoka cyari cyakozwe na Mose, murabyibuka ngo ubusagwe bw'inzoka burabavaho. Bageze mu gihugu cya Isirayeli ntabwo ya nzoka bayiretse, bafashe umuringa bawukora nka cya gishushanyo cy'inzoka, baravuga ngo iyi niyo yadukijije bwa bumara bw'inzoka zatuririye mu butayu, bibagirwa Imana. Bakikora cya kigirwamana bakita Nehoshitani. Ezekiya akimara kujya ku ngoma yakoze ibintu bibiri byihutirwaga. Yafashe inyundo abyuka mu gitondo aravuga ngo Uwiteka ndamuzi, Imana ndayizi, niyakijije Abisiraheli ubumara bw'inzoka ndayizi. Afata inyundo ajya i Dani asenya ikigirwamana cyari kiriyo, ajya i Beteli asenya ikigirwamana cyari gihari. Arangije abona ikibazo gisigaye ni kimwe, ab'i Yerusalemu bishwe n'umwuma. Aravuga ngo kuva mu bikombe mu bibaya by'i Lebanoni nibafukure imigende, imihora izana amazi, bashyiremo n'ibihombo, aba Yerusalemu bakenera kujya kuvoma hakurya ya Yerusalemu, ahubwo Yerusalemu igira amariba idudubize. Ezekiya niwe watangije ibi bintu dukora bya wasake by'amazi. Ni Hezekiya wabizanye. Hanyuma aravuga ngo ntihagire Umwisiraheli uzicwa n'inyota, kandi Uwiteka yaraduhaye igihugu cy'amata n'ubuki. Aravuga ngo nimutuze mugire ihumure. Rero arwaye arahindukira abwira Imana ngo mfite impamvu ebyiri zituma ndapfa. Aravuga ngo icya mbere, nakijije Abisiraheli inyota bari bafite, nabakijije inyota. Aravuga ngo icyo nukinyibukiraho sinzapfa. Aravuga ngo kandi ibyo bigwi mvuga sinjye ubyirata gusa, ngo no mu bitabo by'iby'abantu, ngo no mu bitabo by'amateka y'abantu, siko dusomye ngo ibyo barabyanditse. Bivuze ngo ni urwibutso ruhoraho. Niba abantu bibuka ibyo, wowe uri Imana wabyibuka ukamvanira aho. Arahindukira areba imfura abwira Uwiteka, arayibwira ngo sinshaka gupfa. Hari abantu bajya bagira ngo iri sengesho rya Hezekiya ryavuguruje gushaka kw'Imana, kuko hari abantu babizi. Hari abantu bajya bavuga ngo Mose yagiriye Imana inama, ngo umunsi Imana ijya kurimbura Abisiraheli Mose akayibwira ngo hoya, ngo bazavuga ngo wananiwe ngo kubageza i Kanani, ngo ubicira mu nzira. Mose kuko yarahiye ubugingo yabwiye Imana ngo nubica nanjye nkure mu gitabo cy'ubugingo. Imana iramubwira ngo ntawe nkura mu gitabo cy'ubugingo keretse uwancumuyeho. Noneho Mose agira ngo Imana yibujije uburakari, ariko Imana yari ihugirije ubwenge bwa Mose. Hepfo Bibiliya iravuga ngo igenda ibica ruto ruto. Niko Bibiliya ivuga. Ntabwo Mose yigeze agira Imana inama. Turi ku ijambo rivuga ngo imigambi y'Uwiteka ku muntu wayo. Ntabwo imigambi y'Imana ihindurwa no ikintu gihindura umugambi w'Imana nuko umuntu Imana yagambiriyeho ibyiza asigara ari mubi. Icyo gusa gituma ibyiza by'Imana utabibona. Ariko kuba waba uri mwiza ugapfukama ngo ugiye gusenga ngo Mana ibi ngibi bihindure, biba bisobanuye ngo ubwenge bwawe burarusha kubonera ubw'Imana yari ifite itegura bimwe uri gushaka guhindura. Ntabwo bibaho rero. Iyo uri kubwira Imana ngo hindura iki kintu kubw'iyi mpamvu, ni igisobanuro cyumvikana ko ari wowe watekereje neza kuruta uko Imana yabitekereje. Siko byumvikana rero, kuko nta muntu ukiranuka nk'Imana, nta n'uwera nkayo, ntibyemera. Icyakora hari ikintu nabonye Imana ijya idushoboza turi gusenga, idufatira mu marangamutima ariko ikadukomereza mu mavamutima yacu. Ubundi amarangamutima yacu afite ibintu byinshi cyane ashaka ku Mana, kandi ibintu byose mushaka muri aya masengesho n'ibyifuzo mwanditse nibyo mwabonanye abandi. Noneho kugambirira kw'Imana, imigambi y'Imana, iyo Imana igambiriye kugira icyo ikora, ntikorera kwigana, ntabwo ikora ngo umere nk'abandi. Iyo ubwayo ikora kuko ishoboye gukora ibyo igiye gukora. Ibi ngibi dusenga ngo bikore ngo bigaragare ko nasenze, irabizi ko igihe cyo kumurika imirimo kitaragera. Ntabwo kiragera. Imirimo ya nyuma niyihesha iya mbere. Mumbarize ngo wasoje gukora kugira ngo iya nyuma iboneke. Nyine kugira ngo iya nyuma iboneke washoje gukora. Ubwo ni igisobanuro ko n'imirimo ya mbere itarahabwa agaciro, ahubwo ongeraho. Iyo nzu wubatse finisage yayo ntirakorwa, ongeraho, komeza ukore, ongera. Amasengesho wasenze ongeraho, imfubyi wagaburiye ongeraho, abapfakazi wahaye ongeraho, abantu wasuye ongeraho. Ntabwo turageraho imirimo imurikwa. Ntabwo turageraho imirimo imurikwa. Utitwara ugira ngo warakoze. Mureke mbaho urwenya ho gato, ntimuze kunyumva nabi. Hari agasuzuguro nanga mu ivugabutumwa. Nangaga agasuzuguro k'ahantu tujya kubwiriza bakabona tuzanwe n'agatike baduha baduherekeje. Ndabyanga ku rwego mbyanga nyine, n'Imana irabizi ko mbyanga. Hari umuntu uguha itike akabona wari waje guca inshuro, noneho agakompara itike yaguhaye n'ubutumwa watanze. Ibindi byo ntabwo nabivuga. Noneho ndangije mfata umwanzuro, ariko bambe nari maze kugira uko niyumva. Numvaga uko biri kose wenda n'ibi bihugu duturanye hafi aha ntabura uburyo njyayo, nanyura hasi, nanyura mu mazi cyangwa mu kirere, numvaga atari ngombwa ko bantegera nagerayo. None murabona ko kuva ahantu ntuye Ikinyinya, nubwo atariho nturutse, nari nagiye ahandi hantu runaka, ngera hano kuba dezami, murabona ko atari kure, urumva kuhagera biroroshye. Ndangije ndavuga nti sinzongera kujya nakira ka gatike, ko nabonaga kuri konte imibare igenda yiyongera. Nabonaga igenda yiyongera. Noneho ndavuga nti reka ibi bintu mbyihorere, sinzajya mfata agatike. Bituma byabaye no mu bintu byatumye abantu bakunda Aniseti. Baravugaga ngo ni mu mutumire ngo niwe utatuvuna. Ubwashize narabibabwiye, ni ukuri buryo iyo ufite akantu kagufasha kubana n'abantu. Uti ni mu mutumire ngo niwe utatuvuna. Ijoro rimwe ndaryama ndarota, ndota nasaruye umurima wuzuye ingano, sarura ingano ndazirunda ku buryo narasaruye mva ibyunzwe, nanabyutse mfite ibyunzwe nabize ibyunzwe. Murumva ko nari nasaruye kabisa, nari nasaruye pe. Barokore n'abana beza bakomye amashyi, abamuzi uburyo byambabaje, abamuzi uburyo byambabaje. Ndasarura nikorera imiba ndarunda, maze kurunda imiba ngiye kubona mbona haje, nimbivuga muri icyo Kinyarwanda mumbabarire niko Ikinyarwanda gikennye, mbona agakecuru gakuze cyane gahagatiye umwana n'isaho ririmo ubunyobwa bw'impeke bahekenya, abakongomani babwita karanga, twebwe iwacu ibushi tubwita kabemba. Asante. Tubwita kabemba. Noneho harimo ubunyobwa uyora gutya bugahita burangira. Mfite umuba w'ingano mama, nari mfite ingano zirunze, imbuga yuzuye, ahari yari yabaye nk'imwe ya Bowazi. Noneho umukecuru araza arangije akora muri rya saho, ampa ubunyobwa mu ntoki. Ndamureba ndamubwira nti oya, ntabwo ari wowe ukwiriye kumfasha. Ndamubwira nti njye mfite imibu, ni njye ukwiriye kuguha. Noneho ya miba yose nari nasaruye mbiri byunzwe, nayihambiriye mu masegonda, namurundira nkabona ntibigwira, narunda ngo muhe ko yarashonje mbona ananiwe nkabona ntibigwira, nkongera nkarunda kugeza ubwo za ngano zose nari nasaruye zagiye ku mugozi. Noneho nteruza ukuboko kumwe, arangije arambwira ngo ibyo wari uzi ko ari umusaruro ukubuza kwakira utu duke two mu isaho ryanjye ngo ni ibihuhwe. Muzi ikintu cyajyaga kimbabaza? Nababazwaga n'umuntu nsuzugurira kuri tike yampaye natanze y'icya10 kiruta tike yampaye. Noneho dayimoni yigeze inamfata. Aniseti ni inshuro ebyiri kuva maze kuba umukristo, ni inshuro ebyiri ntatanze icya10 gusa, ariko ubwo naracyishyuye nacyo, mutaza kugira ngo mwe nanacyawugira, kuko tukiri hirya mu musigiti twajyaga dutanga 4 bya 10, ubwo kimwe rero murumva ko 3 narabidohorewe. Ntabwo naba naradohorewe 3 ngo kimwe kinteranye n'Imana mu by'ukuri. Noneho najyayo nkavuga nti n'ubundi aho kugira ngo ntange icya10 kirutayo nategesheje, reka ndeke ipere. Icya 10 cyanjye nkibike ku mufuka, mbikora kabiri. Icyo gihe nari nagiye i Butare, Huye. Umukecuru arambwira ngo: "Twaduke wanga wibwira ngo hari ibyo ufite, ibyo ufite n'isaho," ngo ariko utu duke ngo nitwo tuguhembura, kuko urashonje nubwo uzi ngo urejeje. Nari mbivugiye iki? Hari abantu bazi ngo imirimo yabo yamaze kugeraho bashaka kugera. Hari umugabo ejo bundi yaraparitse mu mujyi Nyarugenge, agiye kwitsamura, aravuga ati: "Tse!" Umuntu wari uri aho, bimwe byacu by'umuco, aramubwira ngo: "Urakira." Arangije aramubwira ngo: "Iririre uturakire tepu turwanye, nararusoje sha, wiririre." Ezekiya nawe arayibwira ngo: "Hari ikintu nshingiyeho, ntabwo napfa, ndabyanze, simbyemeye." Aravuga ngo: "Namaze inyota Abisiraheli, icya kabiri namennye ibigirwamana." Aravuga ngo: "Nanze ko usebera mu gihugu, nkubakira igicaniro." Imana iramubwira ngo: "Ezeki, ntabwo ugipfuye, nkongereye imyaka 15." Buke muri cya gitondo Imana yongerereyeho Ezekiya, aba aribwo yinjiza Babuloni. Muri ya minsi y'inyongezo, aba aribwo abwira abagabo ba Birudaki, arababwira ngo: "Mwe kugenda ntaberetse intwaro zanjye." Kandi niwe adversaire yari afite. Hari abantu bazi ngo Samusoni yishwe nuko yaterese Delila. Oya, Delila nta nubwo ari we wagambaniye Samusoni. Abantu mubifata ukundi. Ahubwo Samusoni, choc ya mbere yamuteye kugirana n'Abafilisitiya, d'abord ituruka kuri mukuru wa Delila, ko Delila ni umugore wa kabiri wa Samusoni, ko Samusoni yabanje kurambagiza mukuru wa Delila, bamwicana na se, aricyo cyatumye Samusoni atwika ingano, yohereza y'ingunzu magana angahe. Samusoni yari ari kwihorera, arambagiza Delila. Ariko kandi Bibiliya iravuga ngo rwari urwiyenzi Imana iri gushaka ku Bafilisitiya, ngo kugira ngo ibaboneho impamvu. Ikintu cyishe Samusoni si Delila, si umusatsi yamubwiye ngo yogoshe. Samusoni yari yarabujijwe gukora ku ntumbi no kurya ibintu bihumanye no kunywa ibisindisha. Samusoni yicaranye n'Abafilisitiya nta mugayo, yababonye, yabegereye, abagezemo, ari kumwe nabo, asakuzanya nabo, asakuzanya n'Abafilisitiya, arababwira ngo: "Mu muryi havuyemo uburyohe, mu munyembaraga havamo ibyo kurya." Arababwira ngo: "Nimucyica nzabaha imyenda 30 yo gukuranwa, imyenda 30 y'intambara y'abasirikare, nzayibashakira nyibahe." Kandi Abafilisitiya ntibasanzwe bambara imyenda ya Isirayeli. Ubwo niyo ayibona yari gufata imyenda y'Ubwisirayeli akayijyana mu Bafilisitiya. Iyo ingabo zisa ni igisobanuro ko zinaterwa ntizibimenye. Iyo wisanisha n'abanyamahanga, ntabwo umenya uwaguteye, ntumenya ukugusha, ntumenya aho ugwa, ntumenya aho ukirira. Iyo umuntu uwo ari we wese utagira itandukaniro, nicyo gituma ziriya mpuzangano zibaho, uniform, ni ukugira ngo batandukane n'abandi. Natwe rero nituguma dusa na bose, imigambi y'Imana iburizwamo muri twe, kuko twisanishije n'abandi. Ndagira ngo munyumve, ndumva ashaka kuvuga ku mugambi w'Imana. Samusoni yaragiye ahakura ubuki bwo mu ntumbi y'intare, muki mu ntumbi y'intare, kandi ari nawe wayishe. Yishe umugunzu w'intare, bukeye yitambuka iruhande, ubuki bwajemo. Muzi abantu bahakuye mu ntare? Intare ipfuye, abantu bayihakuyemo. Mana nyagasani, natangajwe n'ukuntu Datani, Kora na Biramu banze kujya muri Isiraheli, baravuga ngo: "Inzabibu ntabwo zaruta tungurusumu n'amadegede twaririye muri Egiputa." Tungurusumu zejejwe n'isuri, ntabwo bigeze babihinga. Amadegede, ibi Bibiliya yita amadegede baririye muri Egiputa ni watermelon, nuko babuze Ikinyarwanda cyabyo. Ntabwo ari amadegede, ko ntibayaryaga ari mabisi, baryaga watermelon. Nizo bariraga kuri Nili. Barangije bababwiye ngo dutahe, abagabo baravuga ngo ntaho tujya kubera umwero w'isuri gusa, ntidutaha. Abantu bahakuye intumbi y'intare ku buryo ubona umukirisito wamureba. Nari ndi kuganira na bene data, ukabona umwe amanuye umunzani n'undi arawumanuye, agahakura ku ntumbi y'intare yagurisha ibiciro biri hejuru, akagira ngo nuko yaranguye yarya IBM, akagira ngo nuko abonye ibifatika. Ni intumbi y'intare ari kurya, uri kugenda uyihakura, byanze bikunze uzambura n'intumbi zisigaye. Narabibabwiye ubwashize, ikigeragezo gitoya kibonye aho gifata kirakuzengereza, n'icyaha gitoya kibonye icumbi gikingurira ikinini. Samusoni asakuzanyije nabo igisakuzo, Delila aragitanga, arangije aravuga ngo ntimwajyaga kucyica iyo mudahigisha ishashi yanjye. Ibyo se bisobanuye iki? Ibyo bimaze iki? Aragenda yica Abafilisitiya 30. Amaze kubica abura umuntu ubamwamburira imyenda, ashakisha umuntu wabambura imyenda arababura, kandi kondisiyo iravuga ngo ntazakore ku ntumbi. Ariko kuko amaze kubica arabambura imyenda, igisakuzo yisakuje ariteza ubwabyo, arasobanura imirambo 30 y'Abafilisitiya yihoye iki. Icya kabiri, azanye imyenda y'Abafilisitiya. Ubundi umwenda w'igisirikare ntabwo bawufata nk'igisirikare, iyo bawugusanganye bawufata nka nyirawo. Barakubwira ngo uyu musirikare wamwicishije iki kugira ngo ubone umwambaro we, iyi ngofero ye wayibonye ubwo umutwe wawukase, urukweto rwe utubwira aho ukuguru wagushyize, utubwire uyu mwambaro wawubonye ute. Samusoni yiteza umutego w'urugamba kubera ibisakuzo, kubera ibisakuzo. Muzi impamvu hanze aha kuri social media ubutumwa buri guhinyurwa uko abantu babyishakiye? Ni ukubera abantu basakuzanyije n'Abafilisitiya. Ukajya kubona ukabona umuntu werejwe kuba mu rusengero, niba ari imyanya y'icyubahiro iba mu isi kuruta ahandi, ni ugukora umurimo w'Imana mu rusengero. Nta wundi murimo. Aniseti nzi icyubahiro cyo hanze aha, ndakizi pe, icyubahiro cyo gutunga n'igisuzuguriro cyo gukena byose ndabizi. Nzi abantu kunkomera amashyi ndabizi bayakoma, nzi no kuvugirizwa induru nabyo ndabizi, ndabizi pe. Nzi kwambikwa imyenda y'amashimwe ukambikwa amaka ndabizi. Ariko kandi nzi no kwamburirwa mu maboko y'abantu nari ntezemwe amakiro, byose ndabizi. Ariko nta kintu na kimwe kiryoha nko gukora umurimo wo mu nzu y'Imana, nta na kimwe gihari. Ariko ugasanga abantu basohotse mu rusengero agiye gusakuzanya n'abanyamahanga ku bintu bihabanye na Bibiliya, ugasanga deba twirirwaho ni umurokore wacitse intege. Ubwashize umunyamakuru yaje kunsura arambwira uti rero runaka turamuzi, urabona kuri social media inkuru yiri gutrendinga, arambwira ngo wambabarire ukamunganiriza. Ndamubwira nti nzamukuganiriza nimvuga Yesu agashira. Umunsi navuze Yesu akarangira nibwo nzavuga umuntu, ariko mu gihe atarashira sinshobora. Yesu agihari tukimuvuga, tutaravuga ibirenge bya Kristo. Yesaya yabonye akavuga ngo isi ni intebe y'ibirenge by'Imana. Amaso ya Kristo yaturebye gusa ku buryo Imana ivuga ngo nugutunza urutoki abakoze mu mbone y'ijisho rya Kristo. Ubuse wavuga iki urenze amaboko ya Kristo? Imana yasezeranyije Abisirayeli ngo nzabacunguza ukuboko kwanjye kurambuye, yabwiye Kuro ngo nzabafatisha ukuboko kwanjye kw'iburyo ariko gukiranuka. Wavuga Kristo umuntu wavuye amaraso kugeza n'uyu munsi amaraso Yesu ntaravura aracyatemba. Ubu tureke Kristo tuvuge nde wundi, ninde wundi w'umunyembabazi n'ibambe ukwiriye kuvugwa kuruta abandi? Imigambi y'Imana kuri twebwe, muririmbyi yaravuze ngo Imana yaturemeye kuyiramya no kuyihimbaza. Waturemeye kuguhimbaza, Turabigushimiye. Haleluya! Nta kindi Imana yaturemeye. Rekeraho gusakuzanya n'isi. Umutego Samusoni yiteze umuteye gukora ku ntumbi. Akoze ku ntumbi bimutera kumenera Delila. None se atari imitego mwiteze, wenda mwebwe ntimwagezeyo da, ikanyarira bari bahaze ntibahabwiwe n'amaserifa basengeyo biriye. None se mwagize ngo ubuvumo bwa Samatare ni bamutwara sibo baho babuvuze? Reka da, kavuzwe n'abajyagayo. Atari ibisakuzo twisakuje. Kashize nahagaze aciyemo igihe ni imbere ya Covid ho gatoya, nigeze njya gutega bisi muri gare ya Kimironko. Umukobwa wari undi imbere bamutwara telefone, ariko ibyo ari byo byose ntibayitwariye aho. None yisatsa arayibura, ahita avuza induru. Nkunda kwicecekera burya ngira menshi ndi kubwiriza. Ahandi ho sinjya mbona n'ibyo mvuga. Umuntu ashobora kwifata akarinda ibyo avuga, ariko ntiwakifata ngo ubuze umuntu kukumva uko ashaka wavuze. Rero aho kugira ngo ntekereze uko ushaka navuze, naceceka nkanyumva uko ushaka. Salomo yaranditse aravuga ngo injiji icecetse bayifata nk'umuhanga. Sinjya nkunda gusamara, mbona avugije induru nguma nifashe ndatuza. Aravuga ngo telefone barayijyanye. Si uwa mbere nari mbonye batwara telefone. Ngewe mu isi hari ibintu bitajya bintangaza. Kubona umuntu avugije induru ngo bamwibye telefone ni ibisanzwe, n'aha barazijyana. Itangaza ahubwo ni uburyo muziramana kandi ziri mu isi. Nifatanya ndatuza. Umugabo wari ushinzwe umutekano nyine ukora mu departments y'abashinzwe umutekano araza, ahita dukuramo turi bangahe, babiri b'imbere yanjye na babiri b'inyuma y'uwo mukobwa. N'uwo mukobwa dutwara ku ruhande, aratubwira ngo ndabasaka. Nari mfite Bibiliya mu ntoki, nari ngifite ntya, ahubwo ati ndabasaka nti nta kibazo kirani. Ndavuga nti nsaka. Arasaka asanga telefone ntayihari. Negera inyuma gatoya ngo ntange umwanya basake n'abandi, telefone barayibura. Arangije agira ideoloji yo gusuzugura abarokore kuko ambonanye Bibiliya. Andise ati rero ngira uburyo njya nihagararaho tansiyo. Ngira uburyo njya nihagararaho kandi babwije ukuri, ntabwo Anisete asuzugurwa na buri wese, never. Arababeshyi. Umugabo arangije arandeba arambwira ngo ariko se ngo bite byawe? Ntamwane ni byiza. Ambwira mpabura, sinabibabwize ko baduhabuye ari benshi. Kumpabura si igitangaza. Ambwira mpabura musubiza ntuje, kuko nari nzi ko atari bunkubita urushyi, nta mugeri, nta jido, nta ntambara nari mfite muri njye. Ntamwane ni byiza. Arambwira ngo iyi telefone watubwira ahantu igiye. Nawe se muvande nkoresheje iki? Namwane nabibabwira nkoresheje iki? Arambwira ngo nturi umurokore se sinumva muvuga ngo murerekwa murerekwa. Muzi impamvu atangiye ako kamenyero? Ni abarokore yabonye basakuzanyije n'Abafilisitiya. Ndamwegera ndamwana uvuze ngo iki? Ushaka ko nerekwa aho telefone y'indangara igiye? Ndamubwira ni icyo ushaka? Ndamubwira nti umwuka w'Imana ni uko ukora. Ndamubwira se gukora muri runo rwego, mubwira nyine urwego yakoreragamo. Ndamubwira nti iyo ugiye muri investigation urabanza ugasenga ugakoresha umwuka. Ndamubwira wakoresheje uburyo usanzwe ushakamwe amakuru utagiye kwinjirira ukwemera kwanjye. Arangije arambwira ngo icara aho hasi. Ndamubwira ntabwo ari Anisete babibwira. Ndamubwira oya, ntabwo ari njye babibwira. Arangije arambwira ngo mpora mbabona ngo ingirwa runaka, ngo abapastori, abantu b'abatekamitwe. Ndamubwira ngo ikibazo kivuye kuri telefone kigiye ku itekamutwe. Ndamubwira wakurikiranye ikibazo gihari ukandeka. Ni ukuri naragiye, umugabo amfata mu ipantaro. Bw'impamvu zanjye z'umutekano wanjye bwite, mutambukana gahoro gahoro inyuma y'aho abaturage batari butubone. Ndabyemerewe, ntimugire ikibazo, ndabyemerewe rwose, nari mbyemerewe kabisa kandi 100%. Mujyana inyuma ndamubwira nti rero uretse umwenda w'igihugu nubashye, noneho nkubahutse kuko uri kuwukoresha nabi, namwe nicyo gitumye nkubahutse kandi nkubashye byimazeyo, nkujyanye inyuma nk'umukristo usenga uzi indangagaciro zo kubaha igihugu. Ndamwana nanze kukwandagaza, ndamwana ariko burya uri petit frère, ndamwana imfasha wirinde kongera kumbangamira kugira ngo bitakubabaza bikabangamira n'uwagutumye ku kazi hano, kuko uwagutumye si icyo yagutumye. Ngira umugisha, hari umudamu nawe bakorana ariko we yari hejuru ye cyane, nawe yari yibereye muri gare agiye gutega ariko aradukurikira. Kumbi ibyo twarimo byose yabibonye, hagarara ku ruhande, we burya yahamagaye abamusimbura n'abamujyana kare. Gusakuzanya n'Abafilisitiya bisuzuguje itorero rya Kristo, ku buryo uhamagara umuntu muri gare wamuguti mukozi w'Imana bose bagahita bareba uti nabiki gihe. Nigeze najya kwivuza nasaraye mpahurira n'umudokiteri w'inshuti yanjye, ntabwo ari umukirisito, akajya ambwira ngo pastor ngo ntabwo ari amaturo wamize. Ngo pastor ni ibiceri wamize tu. Gusakuza kwa Samusoni bisuzuguza Abisirayeli, bituma akora ku murambo amena ibanga baramwogosha. Hari abantu bajya bavuga ngo na Samusoni ngo agasatsi karongeye karamera, karameze ariko amaso ntiyagarutse, karameze ariko amaso ntiyaje. Hari abantu bajya babivuga, umuririmbyi wabirimbye aravuga ngo abaguye bose ntibabyuka amahoro, ngo hari n'abakuka amenyo. Uzirinde mu buzima bwawe kugira inkovu z'urugendo kandi uzavuga amateka yarwo. Uzirinde uru rugendo rujya mu ijuru, tuzicarana n'abera duhana ubuhamya. Niba ari ikintu ba Yesaya bari bakumbuye kuba mu bihe by'ubucunguzi, bari bakumbuye kureba igihe kitarimo ibitambo by'ibimasa n'ibindi. Baravuga ngo ndimo ndareba nubwo atarumva ariko ndamwitegereza. Bari bashakaga kuba ku ngoma y'ubuntu bwa Kristo. Rero bazatubaza uburyo twabaye kuri iyi ngoma tugakiranirwa, natwe tubwira Isirayeli ngo mwari mwabana bisezerano ariko mwarakiraniwe, tubacira urubanza nabo badushinje. Rero uru rugendo turufitemo ibigwi. Uzirinde inkovu watewe n'ibisakuzo wagiranye nabo mudahuje ukwizera. Mu migambi y'Imana, Imana ntishaka ko umwijima utuzimya, irashaka ko umucyo ukomeza gucana, umucyo ukagaragara. Igisakuzo cya Samusoni kimwambura imbaraga, na Hezekiya afata abagabo abinjiza mu nzu y'Imana, arababwira ngo nimurebe, babona n'ibyo mu rugo byose. Yesaya ahita ahishurirwa, aramubwira ngo ibyo babonye byose bazabitwara. Ibyo babonye byose bazabinyaga. Aramubaza ngo Ezeki, nibiki bindi waberetse? Aravuga ngo nta na kimwe cy'ubutunzi ifite mu gihugu cyanjye ntaberetse. Uzi ikintu kibiteye? No, ngo nitura umwami yari yamwoherereje. Ni kamitiye gusa yamwoherereje tu, kamitiye kuri telefone kagatuma ararondogora ibigambo bidatutse kandi ari umuririmbyi. Utuntu nk'utwo turaho. Hari umugabo wigeze arya umukecuru amafaranga yamuriye 3 miliyoni. Noneho arangije amuhamya uburyo umukecuru abyuka mu gitondo aza kundeba arambwira ati Aniseti rero abantu bose bakwemeraho nk'ukuri, bakwemera nk'umunyakuri, umbereye umuhamya ukavuga kuriya mukecuru namuhaye amafaranga uhari abantu babyemera. Ndamwandika agira inkuru nti bemera ko ngiye ukuri kandi babyemera nti cyane. Arambwira ngo ariko ndakugurira fanta, ama n'amafaranga menshi, afata 600,000 arabimpa. Kandi mukecuru yaravirwaga, fata bya 600,000 ndagenda ngurira umukecuru amabati, ngira nte ndasakara. Maze gusakara tujya mu nteko, aravuga ngo Aniseti niyo mutangabuhamya ntanga kandi mwemeraho ukuri, namwe tuvugisha ukuri. Umuntu uzi ko ngira ukuri Akanabimbwira. Afate kwa kuri akugura amafaranga 600,000. Koko iyo mfata ya mafaranga nkayamurekera yajyaga guha n'abandi ruswa. Ariko narambwiye nti ubu yampaye kugira ngo yicare yizeye nyine kuko uri ndi bukuvuge kandi sinari kuguceceka. Naravuze, narahagurutse ndavuga nti ntuntanzeho umugabo ntiye. Hari idene nkugira se? Nti ntaryo. Hari ikintu wampaye se? Nti ntacyo rwose, ntisawa. Ndavuga nti muri 500, muri 3 miliyoni yagombaga kwishyura umukecuru, yabuze ubwenge anzanira 600 ngo nzashinje umukecuru. 600 ndayafata tuyakemuza ibibazo umukecuru yari afite. Ndavuga nti cyakora namwishyure 2,400 zisigaye. Kubera iki? Uburyo witwara nibwo buryo Kristo wawe yemerwamo. Uburyo witwara nibwo buryo Yesu wawe yemerwamo. Ezekiya yinjiza abantu mu nzu abereka iby'agaciro, kugeza ubwo abamuhaye amaturo nawe yakoze mu ifeza n'izahabu barazisohokana. Basohokana ifeza n'izahabu by'i Yerusalemu. Reka nihute ngeraho nshaka kugira ngo mpasoreze. Yesaya aramubwira ngo bazanyagwa. Ni munyumvira ikintu gitangaje. Ezekiya yaravuze ngo none si ibyo bitwaye iki? Ubwo ku ngoma yanjye bizaba ari amahoro, abazagubwa n'abari abana banjye, hari icyo byaba bintwaye se? Uti ko njye mfite imirimo nibukirwaho ko nazanye amazi Yerusalemu, mu bitabo by'abami bakaba barabyanditse, abana banjye nabo bazakora ibi bibukirwaho, ariko ubwo mu gihe cyanjye nzaba nguwe neza, ntacyo bintwaye. Aravuga ngo ubwo Babuloni izanyaga Yerusalemu ntakiriho, aravuga ngo jomamfu ntacyo bintwaye. Abarokore benshi niko dusenga. Muzi ko ababyeyi tujya tugira Imana y'imirimo igarukira kuri twebwe ntimanuke no ku rubyaro, tukizera kwizera kurangirira kuri twebwe gusa. Ubwo ngiranye amasezerano n'Imana ntacyo bintwaye, tukarekeraho. Ariko Imana igomba kuba mu maraso yacu, ikaba n'umurage wo mu rubyaro. Hari uburyo dusengamo tukarimita Imana, tukajya dusenga twebwe ubwacu, twebwe ubwacu, twebwe ubwacu, twebwe ubwacu. Ibyiza byo mu nzu y'Imana mukabihisha urubyaro rwanyu mugendereye ku mitekerereze na doctrine y'idini, ugasanga ahubwo igihe ushaka ko abikora umushyize mu gahato, agakura yanga Imana yawe kuko wamubangamiye. Ibi ngibi abarokore bansura bakirirwa mu rugo basenga, njyewe ntabwo njya mbahamagara. Mu rugo iwanjye bakirirwa basenga, sinjya mbahamagara. Twigeze twamara nk'iminsi ngahe dufite amasengesho mu rugo. Iyo nshaka gusenga mu rugo iwanjye nsengana na famiye, twashaka gusenga amasengesho y'iminsi irenze 2, ntabwo nyakorera mu rugo rwanjye. Oya, iyo ndi kumwe n'abandi bantu atari famiye ndasohoka nkajya ahandi. Nigeze mbangamira abana banjye nza kubibona nyuma. Ndasenga, turasenga, umwana yagera muri saro turi gusenga tukamuti sohoka. Kugeza ubwo umwana yumvaga dutangiye gusenga ngo ubu kandi nabwo muradusohoye. Ndavuga natangiye kujya ahunga amasengesho kuko dusengera hano tukamwirukana. Ndavuga nticyo ndagikosora. Mfite agahungu kajya kanyigisha cyane. Najyaga ntinda kuri telefone ngeze mu rugo, naba ndi kuvugira kuri telefone ngatinda. Tugira n'ingorane rero iyo washyize na nimero kuri social media, hari umuntu uguhamagara akakwihera ubuhamya, wamukupa ngo uri umwibone, utamwitaba ngo azamuye ibiciro. Hari abaduhamagarira kudutuka gusa, bakadutuka kweri. Noneho nitabaga telefone nyinshi, umuhungu w'iwanjye n'akana rwose kari muri materineri ya 3, gafata telefone karayifata kayijyana muri tuwarete, kayijugunya muri tuwarete. Ndagafata ndakabwa ntipfukama hariya, ndagukubita umbwira ikintu gitumye ujugunyira telefone. Aravuga ngo si wowe uyitindaho so ukanga kutuvugisha. Ni igisobanuro cy'uko iyo ndi mu rugo sinshobora kukwitaba iminota irenze 2. Ezekiya aravuga ngo ubwo bizaba ntakiriho se bintwaye iki? Uti ni munyaga. Nebukadineza aza nk'igisiga cy'amerwe, anyura mu cyuho. Nicyo cyatumye mvuga ibyo byose. Anyura mu cyuho cyaciwe na Ezekiya, anyura mu cyuho cyaciwe na Ezekiya. Hari abarokore mwumva intambara ziri mu itorero rimwe ziri no mu rindi, mukajyaho mugaseka. Kandi mureke mbabwire mpagaze imbere yanyu, nimubona umusaza anyuze imbere yanyu agahirima, ntimugire ngo ni izabukuru kuko namwe muramuherekeje. Ahubwo ahantu mukuraguye ujye uhanyurana akabando. Murakoze. Uru rugendo maze kurubonamwo abantu bananirwa bararutinzemo, ntaho uragera. Banyura mu cyuho Ezekiya yaciye, bamaze kugeramo banyaga Abisiraheli, batwara ababyeyi, batwara abakobwa, batwara abana. Itsinda rya mbere ryagiye ari abahungu 60, muzimo 4, muzimo Daniyeli, Hananiya, Mishayeli na Azariya, abo bita Meshake, Shaduraka na Bedenego na Daniyeli nibo muzi. Ariko bajyanye n'abandi. Ariko Daniyeli agiye kunyagwa, we ntiyasohoye Imana, yakuwe muri Yerusalemu, ariko anyaganwa Imana y'i Yerusalemu. Aravuga ngo nubwo ngiye i Babuloni, nimunyumve mpanure senge. Aravuga ngo nubwo tugiye i Babuloni, Imana yacu, haleluya, ntituyisize, igendera muri twe, iri kumwe natwe. Abwira abahungu bagenzi be, aravuga ngo ntimukanyaganwe ibikoresho by'Imana ngo mubitware nk'abashatse kunyagwa. Aravuga ngo inanga muzitware zireba iyo muvuye. Bisobanuye ngo ntitushimye kujya muri Babuloni, twari dushimye kugera i Yerusalemu. Bageze muri Babuloni bamanika inanga ku mugezi wa Ebari, baravuga ngo hoya, ntabwo tuzacurangira Imana yacu indirimbo ngo tuyicurangire i Babuloni, kandi nta sanduku y'isezerano. Ntabwo tuzayicurangira, ntabwo dushobora gucurangira Imana yacu indirimbo kandi nta cyumba cyahera hahera. Ntidushobora kuririmbiraho intebe ya Mesiya itari. Baravuga ngo ntibishoboka, baravuga ngo hoya hoya hoya, baravuga ngo Yerusalemu we nitukwibagirwa. Ukuboko kwacu kw'iburyo kuzibagirwe gukora, ururimi nirujya kuvuga ruzafatane n'igisenge cy'akanwa. Baravuga ngo Babuloni we, hahirwa umuntu uzafata umwana wawe akamuhuza n'urukuta. Imana ibarebye irabiyegereza mu mutima, irabiyegereza. Imigambi y'Imana kujyana Abisiraheli muri Babuloni kwari ukubahana, ariko bakerekana n'umucyo wayo muri Babuloni. Babuloni ntiyarizi Imana rurema, Babuloni ntiyarizi Imana isumba byose. Imana iravuga ngo nimunyagwa mukagenda mufite Imana, umva icyakuzanye mu badezami, umva icyagutuje muri karitsiye ubamo, nujyayo uzaba ambasaderi w'Imana. Nuhicara Imana izakubonekeramo, izagaragarira muri wowe, nubwo harimo ubunyage, nubwo harimo ubunyage, nubwo harimo ubunyage, nubwo harimo ubunyage. Ushobora kubaho mu buzima bw'ubukoroni, ariko n'akana kanyazwe i Samariya niko karangiye Namani umuti w'ibibembe. Nicyo cyatumye Imana ikomeza kugambirira ibyiza kuri bo. Iravuga ngo harimo abagabo batantengushye. Nkunda uburyo Ezira muri Babuloni yitwaraga. Yaravuze ngo abana bavukira muri Babuloni ntibazi amateka y'Imana yacu y'i Buyuda. Aravuga ngo nzajya mbikisha amategeko y'Imana. Ezira akajya ababwira amategeko y'Imana, akavuga ngo rero muvukiye inaha, ariko Imana yacu si iy'inaha. Mureke mbabwire, nubwo mutuye i Kigali, Imana yacu si iy'Inyakigali, ntabwo ari iy'inaha. Reka da, Imana yacu niyo mu ijuru. Salomo yarabivuze, aravuga ngo ntimukagira amashyushyu yo kwihuta kugira icyo muvugira imbere y'Imana, ngo kuko ari Imana yicaye mu ijuru, mwebwe mukaba muri mu isi, ngo yambaye icyubahiro mwambaye umubiri, ngo mujye mutinyira imbere y'Uwiteka, bibatere kugira ubwoba mugiye kuvuga, muhindire umushyitsi imbere y'Imana. Rero Imana yacu ntabwo ari iy'inaha ngo izakudefanda mu makosa ukorera inaha. Oya, ibyo yibwira kukugirira ni byiza, ariko mu gihe wagumye kuba mwiza. Imana ishimwe. Reka nsoreze kuri aka kantu. Amasengesho turi gusenga y'iminsi ngahe? 21. Nta kintu na kimwe Imana izaguhinduriramo itabanje kuguhindura. Niba ushaka impinduka z'amasengesho, banza uhere kuri wowe. Impinduka z'umunyamasengesho nizo zimuha imbaraga n'ubutware bwo guhindura ibyifuzo yashyize mu gaseke. Nicyo cyatumye Imana ihamagara Yeremiya, iravuga ngo Yeremiya ngwino. Ihamagara Yeremiya, Yesaya bamaze kumunigira mu ishyamba rya Egeni muri Palestina, bamaze kumucamo kabiri, arababwira ngo ubwo umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara, baramukata acikamo kabiri, apfa avuze amagambo y'ibyiringiro. Yeremiya bamuhamagaye abwira Imana ngo sinshobora kuvuga ndi umwana, irambwira ngo nakumenye ntarakurema, aho simpatinda. Agera igihe arayibwira ati rero Ezekiya apfuye asize abana kwe, Prito Yesaya yari afite abana babiri b'abahungu. Yesaya burya yagiraga umugore n'abana babiri b'abahungu. Aravuga ngo wapfuye asize abana, ariko njyewe ndabona ndi gukubitwa izuruti za Yesaya, mbabarira nibura nshake. Imana iravuga ngo ntiwemerewe kuzana umugore, ntabwo uti ntuzanabikinishe no kubyara ku ruhande, ntuzakine nabyo, simbishaka wowe uzaba ikimenyetso cy'Abisiraheli ko bambereye ingumba, baragumirwa, bananirwa kuba abageni banjye. Ntabwo uti singushaka kukubona nk'umukwe, kuko Isiraheli nayo ntirimbye nk'umukwe, uzajya uba umuhanuzi ushaririye bibe ikimenyetso cy'isura y'itorero. Muzi ko itorero ribana n'Imana rigira abahanuzi b'abasirimu. Itorero ribana n'Imana ryiyegereza Imana rigira abahanuzi bahanura ari abasirimu, ku buryo umuntu avuga ururimi rw'umwuka z'Igifaransa n'Icyongereza. Ariko itorero riri kure y'imirimo ritunga abahanuzi b'inzahare. Kandi umuhanuzi w'inzahare ntashobora kungura itorero, ahubwo ahahamura imitima y'abantu bari kumva ubuhanuzi afite. Arakubwira uti urapfuye, kandi urupfu aba yarubonye, ahubwo ntabona ikiganza kirengera umuntu muri urwo rupfu, ariko arareba urupfu akavuga ati urakindutse tu, urapfuye kabisa. Abenshi nibo babakuye umutima, arakureba akakubwira uti uturanye n'umuntu ukuroga, uti munsi yawe bahashyize amahembe. Nibyo pe, nta kintu na kimwe Satani agushakaho kizima. Araguhagurutsa akakubwira uti mbonye Satani agambiriye kuguhitana wowe. Muri mwebwe se ninde Satani yigeze agambiriraho ibyiza n'umwe? Ngo Satani agambiriye kukwica, mwese uko muri hano agambiriye kubakenyura. Hindukira gato urebe no mu ruhande rw'Imana, ubonye ibyo Satani agambiriye, ariko reba no mu ruhande rw'imigambi y'Imana. Imana yigambiriye ibiki? Haleluya! Reba ibyo Imana igambiriye. Ibwira Yeremiya iramubwira ngo hagarara, yubabwire ngo ibyo nibwira nzabagirira. Hari umuntu wigeze ambwira ngo wowe uzapfura imbwa, kandi nari mfite ibimenyetso byo gupfa gutyo. Oya, hari ubuhamya tujya tuvuga tukanarengera tukabwira abantu ngo bambeshyera bandenganya. Ni ukuri hari igihe tuba dusa n'ishusho y'ubuhamya nyine. Wareba umuntu ukabona asa n'ishusho y'ubuhamya, kuko iyi Imana iri kukuremeraho ubuhamya. Iyi Imana iri kukuremeraho ubuhamya, nabo uzabubwira bagafashwa ntibanezezwa no kukureba. Ariko mu migambi y'Imana, nubwo ari kuvuga ngo nzabimbwa, Imana si cyo yagambiriye. Ubu abantu bafite planification y'ubuzima bwabo, mwamaze guplaninga, muzabaha, muzatura, Abanyakigali n'abana beza. Twigirira plani y'umwaka wose. Tukavuga tuti umwaka wose tuzakora iki kugira ngo tugere kuri iki, amezi 3 tuzaba tugeze aha, tuzakora ibi n'ibi. Nta guplaninga uburyo tuzafasha imfubyi, nta guplaninga amaturo n'icya10 tuzatanga kuri ibyo twakoreye. Reka da, n'utuntu tudutenguha ugahita ukuramo, kugeza ubwo abarokore bamaze gukizwa bafite imyaka irenga 20 bari mu itorero, araza akakubaza ngo harya icya10 bagitanga bamaze guhemba abakozi, ngo cyangwa bagitanga bahashye, bagitanga ku byasagutse. Jitse arakubaza ngo icya10 kiboneka bigenze bite? Ngo umuntu amaze gukemura utubazo twose, jiste ntabwo akiri kumvamo imirimo y'Imana, kuko ajya gupanga ntiyayishyizemo. Ntabwo yigeze ayigambirira, ariko bambe Imana mwirukanye mu bitekerezo n'Imana abantu badashaka yiracyadufite mu bitekerezo, iracyagambiriye kuvuga ngo reka mbiyegereze ibyo nibwira nzabagirira. Iravuga ngo ntabwo muzasigara gutyo gusa, ku buryo umugambi w'Imana washoreye Abisiraheli bava muri Babuloni. Ezira mu gitondo baramubwira ngo fata iby'igiciro bimwe babanyaze, ibyo babanyaze basuhuka, ibyo Hezekiya yatanze, ibyo batwaye, fata iby'agaciro usubiraneyo nabyo, ibikoresho wabona byakuba ku rusengero rw'Imana yawe bigasubirayo bikaba bizima, bijyane. Aravuga ngo kandi kuko ufite iby'ubutunzi ujyane n'ingabo. Yabanye natwe imyaka 70. Aravuga ngo sinayasimbuza abagabo bawe, ntabwo nayasimbuza abasirikare bawe. Imana igeze kuri iri sezerano ry'imyaka 70 izaturinda tugeze mu nzira. Imana isuzuma kwizera kwabo, bageze ahava bahasanga abajura. Ezira aravuga ngo nimwirukane inshoreke zisubire iwabo, dusenge Imana nta kizira. Umva amasengesho mazima, dusenge nta kizira. Asenze ntabwo abajura babuza abantu muri iyo nzira, bimura amahema barayikorera bajya gukambika ahandi. Ibyo Imana yibwira, imigambi Imana igufiteho, yimura ababisha bawe bakazinga, irabimura. Muzakurikirana amateka ya hano 12 aha i Masoro. Hano hari urusengero rwa Restoration Church, habaga umupfumu kubivuga si ibanga, yimuwe n'umuhungu wasenze amasengesho y'iminsi 40. Barasengaga akabahagama ku rwego ruteye ubwoba. Umwana w'umuhungu arangije aravuga ngo ntabwo Imana izimuka kubera dayimoni. Umuntu Imana ifiteho imigambi, ikibi kiramuhunga, ntabwo ahunga ikibi. Imana iravuga ngo ibyo nibwira kubagirira. Aniseti narwaye kanseri, nagera ahantu abahanuzi bagahanura urupfu, njyewe gupfa ntacyo bimbwiye, namaze kwizera ubugingo, ndabizi ko Imana yasezeranije ubugingo, kandi simfata ubwo mu isezerano. Ubugingo bwampinduye nkaba umukristo, buzananyicaza mu ijuru, ibyo birahagije. Bambwira ngo urapfuye, nkavuga nti ntacyo bitwaye, nta kibazo. Bantuma bampa transfer yo kujya kwivuza, nakodeshaga inzu y'20,000, kwa muganga bamfatira 20,000,000. Umuntu ukodesha inzu y'20,000 mu mujyi wa Kigali uzivuza 20,000,000 uzikuye mu by'ukuri? Ariko mu migambi y'Imana harimo ubutunzi utagira, ibyo Imana yibwira kukugirira, harimo kugutungisha, harimo kuguhoza amarira, harimo kugukiza indwara. Narabibabwiye, ntabwo Imana ibyo yibwira ari ukutugeza mu ijuru gusa, no kuturuhura umutima turi mu isi, nabyo biri mu byo Imana yibwira. Harimo kudukiza imvune z'umuruho, ibyo nabyo biri mu byo Imana yibwira. Ibyo nibwira nzabagirira. Haleluya! Hari umugabo nasekeje ejo bundi, yari ari kumbwira ngo ni inzu yawe iriyenda, mbwa ni hariya. Arangije arareba arambwira ati nakamanegeka, kandi Imana yakubwiye gutura mu mujyi wa Kigali, ubu nawe ugeye mu bandi. Namwana uribeshye, ndamwana ubu Imana ntiyakora ikosa ryo kumpa inzu igishushanyo mbonera cyaho nzayubaka kitaratangwa. Hari ibintu Aniseti nizera kandi gutyo. Niba bari gusenya amanegeka i Kigali, Imana yaravuze ngo uzahatura, ni igisobanuro cy'uko ntazaba mu manegeka. Iby'Imana yibwira biruta uko twebwe dutekereza. Niba Imana ivuze ngo uzajya kubiburayi, ibi bintu abantu bakomplaininga bavuga ngo ntiwahashobora, yirabizi ko uzahashobora, niba utanahashobora izagushoboza. Ibi ngibi Imana yibwira ibintu bikomeye. Njya kwerekana madamu hari ko twari utwana dutoya tw'udupucuri dutoya cyane, namwe nimurebe ukuntu ngana, ngize imyaka 9 nubatse. None muhite mufata imyaka 9 mubare musubira inyuma. Njya gutanga invitation, ndangije nkora mistake, ndamwana rero ihanganura inshuti yanjye, kandi mfite invitation nkeya, reka wowe ngende ntayiguhaye, ko madamu niwe wansaguriye invitation, nge natanze invitation 6, namwe ntimwari muhari ngo nzibazanire, ntabwo nari imbazi mu by'ukuri, natanze 6. Arangije arandeba arambwata baba. Ati se sha ubayeho n'ubukwe butagira ishusho, urugo ruzaba rusa rute? Ku bukwe nta shusho, urugo rwo rurasa rute? Umuntu uri kurebera muri circumstance arimo, hari ikindi cyumba abamo cyitwa umugambi w'Imana. Umuntu uri kureba ukurikije niveau d'étude, ukurikije uko umusumba, ukurikije aho avuka, hari urundi ruhande rw'imigambi y'Imana utabona. Mumbabarire nsenge, hari igihe njya nkarondogora. Umugabo yigeze ansura asanga nicara mu rugo, twicaraga kuri rido apana umukeka. Twimuka nafashe uturido nari naratambitse ndadufata ndusasa muri saro kubera ko hari umusenyi, nicaraho, kandi ntabwo ari icyaha. Nuko byagendaga, intebe nari nzi kuzicaraho, nari nzi kwiha ibyiza, nuko nari nabibuze. Nuko nari nabibuze, nukuri ntabwo ari icyaha. Ariko Imana yari ifite imigambi. Twicaraho kuri rido, umugabo arambwira ngo nje kugusura. Akigera mu muryango arandeba, azunguza umutwe. Madama abibonye ahita yinjira mu cyumba. Umugabo yifata atya arambwira ngo anese ngo uri imbwa bingana gutya. Muzi ikintu gitangaje? Yantutse gutyo we ari muri piriyave. Nagize umugisha mwoka byaramwe, ngiye ahantu nzitara ku 40,000 mpita ngura udutebe twantangiye ubuzima. Umuntu wari warazikoresheje yari umuhanga, yari yakoresheje intebe zikomeye, bazimpera 40, mbona umuntu w'inshuti yanjye azintwarira ku buntu. Yewe we, naraye nicaye muri saro. Imana uri igitangaza, uri Imana y'imbaraga. Nuzura umwuka nicaye ku ntebe yanjye yantangiye ubuzima, mbwira Uwiteka nturi Mesiya ni ukuri. Yo, ariko Mana nyagasani we, mbwira Imana nti nukuri kose uri igitangaza, uri Imana ikomeye, yo uri Imana nziza. Nasengeye amasengesho ku ntebe ya 40 mwoka byaramwe. Muzi ikinezeza Imana ntabwo ari uko iduha bya bidiva binini bingana n'ibiri iwanyu, ntabwo ari uko inezezwa no kuduha itugeneye. Mu nyumve, inezezwa no kuduha itugeneye tukayitura umutima wo kunyurwa. Ntabwo namenye imigambi ye, nzi kimwe cyo, nzi yuko ankunda ubudasiba. Imana ishimwe. Nzi yuko ambera ubuhungiro, nyiri mwese, nyiri mwese. Ndi impumyi ngewe sinamenya ibyamfasha. Imana ishimwe. Nzi yuko ambera ubuhungiro, nyiri mwese, nyiri mwese. Ni Yesu ufite urufunguzo rw'ibizaba, sindeba ko kwebezambaho, bizwi na Yesu wampfiriye, natinye iki, natinye. Bizwi na Yesu, bizwi na Yesu wampfiriye, natinye iki, natinye. Haleluya! Bariyo migisha nonaha, Imana yakugabiye, uyibare ntusige n'umwe. Myinshi yo gutangaza. Ndagira ngo nkubwire ngo iby'Imana igambiriye biraruta ibyo yagukoreye. Uburyo Imana ikurwanirira biraruta uburyo yakurwaniriye cya gihe, kuko Imana ntiracogora, Imana ntirananirwa, Imana ntirasaza. Ibyo Imana yibwira kutugirira ni byiza, ntabwo ari ibibi. Abantu bakugambiriyeho nabi, ariko Imana ntiyagambiriye nabi. Imigambi y'Imana ni myiza kuri twe. Ijwi ry'umukanguzi.